Urabona ndashaje kandi ndacyakeneye kubaho, nkeneye kurya. Narakoze, nakwishyuriye amashuri, uriga urarangiza. Dore nyoko yagize atya araduta ngo tuzasare, ngo tuzasabirize, ngo tuzicwe n'inzara. Ngo wakamara kurangiza uhita uvunira agati mu ryinyo, uricecekera. None se kutagerageza ngo ukore, ufite imbaraga, ushakisha akazi, nanjye umpahire, nanjye njye ndi umusaza, nawe wonera kurihira amashuri, ubona ko wica nzanirwa nica ahangaha kuko nshaje, nawe wirirwe wica ahangaha uri umusore, ko ariho ubera imbwa. Papa, birumvikana ntacyo utakoze, warandihiye pe, ariko akazi karabuze, karabuze, nta gishoro. Jewe umva, shakishe imirimo iboneke, nanjye ntunga nkuko nagutunze uri umwana, ukaba ubaye umusore ungana utya. Nimba udakoze ngo nanjye ungaburire, ahasigaye uzasanga ndiho nsabiriza hariya ku muhanda. Eh? Wabuze icyo ukora koko? Ndabyumva mfite imbaraga, ariko ujye wumva ko nta gishoro. Umuntu abo afata akazi ari uko yabonye igishoro cy'ukuntu yabikora. None se nzabigenze gute? Basi ngira inama nk'umusaza uri papa, ngaho mbwire bigenze nte? Maze iminsi mbitekereza. Wowe nujya muri uriya mujyi, uko ugiye muri uriya mujyi ugomba kujya ujyayo buri munsi. Ntuzajya ujya muri uriya mujyi, urumva? Jya utaha utahanye akantu uhakuye. Jya ngirira abantu inama kandi nziza. Uzana akantu, cyaba igikwasi, cyaba igisokozo, yaba kamambiri, yaba isabune, uranyumva? Uko kaba kangana kose, buri munsi, buri munsi, buri munsi, uzarebe ko tumara umwaka tutari abakire nk'abandi. Wa kigoryi, ugumye unyicaye ngeze nirwa nicaye nyine kuko nshaje, nawe uzajya wirirwa unyicaye iruhande nk'aho ushaje nawe. None se papa, nzabigenze gute? Ngera mu mujyi mfata ikintu cy'abandi, nzi ntware, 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 nsubireyo nzana kandi, nsubireyo nzana kandi, nsubireyo nzana kandi, ntigeze nkigura koko? Ubu se niba tuzabigenza gute? Yego nyine, ubwo nibwo bukungu. None se ubwo uzajya kwiba, urebe umuntu upfa uzajya umubara nyine neza, uhita umwiba nyine ukazane. Uzabikora umwaka umwe, nugira Imana ntufatwe. Ubukungu twabushyikiriye, twakize neza. Ndakumva, ariko bisaba umwuga. Ntabwo nigeze ninaza kwiba, urabizi. Ubu se nibamfata nzabigenza nte? Ukumva banyije, nzabigenze gute koko? Ndabyumva turakennye, ariko ibyo bintu biragoye. None urashaka kuzabaho utavunitse? Wowe icyo nakubwira, ugende nta bwoba, urumva? Ufite intego, urumva ko tugomba gushaka ubukungu, tugomba gushaka ubukire. Ugomba kugenda ugakora ibishoboka byose nk'uko ejo twabiganiriye. Nta kindi ngutumye. Wowe ntugire ubwoba, hari umuntu wagenda ukamuganiriza ukakubonamo nk'inshuti, nubwo yaba ari umucuruzi yenda hariya ku meza abacuruzi, ugakoramo akantu nubwo kaba kamwe ukagashyira, hazashira umwaka dufite ibintu byinshi. Ariko biragoye, ariko nzabikora, uko biri kose nzabikora. Biragoye nyine, ibyoroshye se ni ibihe? Aho genda, urumva? Sawa sawa. Sawa, uhahe uronke kandi uzanye ikintu. Muguha amahoro, nawe nzabikora. Yego. Mwiriwe papa. Wiriwe sha. Komera mukomere. Zana nkufashe nkuruhure, ndabizi ubu byakuvunnye. Reka, nta kintu kirimo. Eh? Nta kintu kirimo rwose, ubu nahebye, nta kuntu ntagize. Nta Nakubise kintu hasi. Nta kintu uvanye muri uriya mujyi? Nakubise hasi, nkubita hejuru, ngera nta kintu ntakoze. Ibyo Ariko reka umva, ibyo nahebye. ntubimbwire. Nibyo najyanye. Nta soni ugatereka urutwe ukazamuka uno musozi uje uza gahunda dufitanye ko ugomba kuzana ikintu uvanye muri uriya mujyi. Ariko nta kuntu ntagize. Inzara ikaba igiye kuzanyicira. Bankubise ibitugu, Iyo barankubita, banakwica. barankubita, reka nta hantu namwe. Iyo banakwica wakakwicwa n'agahinda. Umva, hita ugenda urebe ko mu nzu hari n'ikijumba gihari, ariko nta n'icyo ukwiriye kuba warya mu. Barankubise benda kunyica. Papa, ko warakaye? Papa, ko warakaye? Ntarakarasa mama cuho kubona kuko ngiye kwicwa n'inzara, witwa ngo kubona intumbi ya mugiga ingana itya, intuma ngo ijye muri uriya mujyi inzanire ibintu nirire, nanjye narayivunikiye kuva ari uruhinja, nkaba ngiye kwicwa n'inzara, aho ntarakaraniye. Ibyo ndabyumva, uburakari ufite kuko nabwumvise, ariko rwose nanjye nyumve, nagiye ndi umwiga, ntabwo nzi ngiye gukora icyo aricyo, ariko byangoye, birangora, nakubiswe, reka nta hantu hamwe niba nabana babara. Ahubwo iyo bagukubita bakanakwica, wakigoryo. Ubundi se wajyaga kwiba abantu ubona ko batakubona? Ko iyo ujya kwiba umuntu ubanza ukamucunga neza, ukamuca muri humye, ukamwiba, ugenda wasamye gutya ngo ugiye kwiba umuntu, usa ntiyahita anakwica wowe. Ubu nta munyakigali n'umwe wasinziriye, bose barakanuye. Uri ikigoryi nyine. Bacanye ku maso, ukora akantu gato bakaba bakubonye, nta kantu na kamwe wabiba. Urumva bose baba bakanuye rwose. Papa, basi mfasha. Ubufasha, ubufasha? Ubufasha, kuko njye ntacyo rwose ngiye, numva nta kintu nakwishobora. None se ubu ngubu ngo utume kiriya cya Rudomoro na cya Rukara kize tukigire inama, bajye bagufasha? Ehe, aho kantu niko. Noneho bo bajye barangaza, wowe uca inyuma uterure. Ese ubu ngubu mbangaje nabo bakaza mugakora, ukongera kugaruka nta kintu uzanye, ko nahita nkurangiza? Twabikora, ubanshakire. Reka nkwereke, genda ubashake ubabwire baze twarikira kanababoneye. Aho ntabwo twakwicwa n'inzara, muri abasore mugomba gukora, nkarya nkahaga, nkarya inyama, nkarya ifiriti, bikageza aho nzajya ndya na dendo yose nkayimara. Nubambonera tuzabizana. Genda ubashakire nyine, haguruka genda ushaka agakote wambare, ugende ugaruke muri urugo ubazanye. Urumva? Ndabaje, reka mbarebe, ndabagaruka. Abasore aho kugira ngo umuntu azazire inzara yazira inkoni, ibyo se ni ibi.